ndagusuhujeho neza amatwi muri aka kanya urasuzwa na Padiri Janvier. Ngiye kukugezaho abatagatifu duhimbaza tariki ya 28 Kanama buri mwaka. Tariki ya 28 Kanama duhimbaza Mutagatifu Augustin, umwepiskopi akaba n'umuhanga mu nyigisho za Kiliziya. Turahimbaza Mutagatifu Florence wa Cartagena mu gihugu cya Espagne wabayeho mu kinyejana cya 8. Turahimbaza Mutagatifu Alexandre wa Constantinople wabayeho mu kinyejana cya 4. Ngiye kubagezaho bimwe mu byaranze ubuzima bwa Mutagatifu Augustin. Augustin ni umwe mu bahanga baminuje babayeho mu gihe cyo hambere. Numwe kandi mu batagatifu b'imena ba Kiliziya. Yavukiye Itagaste muri Algeria mu majyaruguru ya Afrika. Yavutse ku itariki ya 13 Gushyingo mu mwaka wa 354. Nyina ari we Mutagatifu Monica yari umukristo kazi uhamye kandi ukunda Imana. Naho se witwaga Patrice iby'ubukristo ntiyarabyitayeho. Augustin akiri muto nyina yamuhaye uburere bwiza bwa Gikristo, nubwo bwose amaze gukura yanyujijemo akaba inkubaganyi. Arangije amashuri abanza Itagaste yakomereje mu ishuri ryisumbuye rya Maduara, arangiriza mu ishuri rikuru rya Carthage. Umubyeyi we Monica yahoraga amugira inama yo kwitonda ndetse akihatira kwiga no gusenga aho kwiringira amacuti yamworekaga mu mafuti. Nyamara ariko imbere yuko arangiza amashuri ye I Carthage, ubusore bwaranze maze si ugukubagana yivayo. Byageze naho atukwemera yinjira mu idini ry'abigisha b'inyoma ryitwaga manikeyisme abisamaramo cyane. Nyina wari warashenguwe n'agahinda k'umwana we ntiyahwemye gusenga cyane amusabira. Imana nayo yakira amasengesho ye. Kuko igihe Augustin yigishaga muri kaminuza y'Imilan mu Butaliyani yamenyanye n'umwepiskopi waho witwa Ambroise aramunyura. Nuko inyigisho ze abarizo zituma agarukira ukwemeranya kuri. Nyuma aho ahindukiye agarutse iwabo muri Afrika yiherereye igihe kirekire azirikana ubuntu Imana yamugiriye. Ubukristu bwe n'umwete yari afite wo kwitagatifuza byatumye umwepiskopi wa Ipone amutoraho umufasha we ndetse na nyuma abari we umusimbura ku ntebe y'ubwepiskopi. Kuva ubwo yarushijeho rwose kuba icyubahiro cya Kiliziya n'ikuzo ryayo. Mu nyigisho ze no mu nyandiko ze nyinshi yacubije abigisha b'inyoma benshi b'icyo gihe, kandi Mutagatifu Augustin arazwi cyane mu mateka ya Kiliziya, ari mu bitabo byinshi yanditse, ari no mu nyigisho ze zisobanura ubutatu butagatifu. Amaze kugera mu zabukuru, Augustin yihatiye cyane gusoma Zaburi no kwicuza cyane ibyaha yarera koze mu busore bwe. Yitabye Imana ku itariki ya 28 Kanama mu mwaka wa 430. Abitwa ba Augustin, abitwa ba Florence, abitwa ba Alexandre, mugire umunsi mwiza w'abazi n'abanye batagatifu, namwe mwese mugire umunsi mwiza, na Padiri Janvier naho ubutaha.